Meze uteze Moga, amakuru? Barabona bamukina bien. Ufite ishaza mwana niki? Wapi n'amabasha. Nawe tukavugana gatoya se. Mba nguri. Mwe ndi kubyivyo. Mwe tuvugana gatoya yego. Tangangezo. Peace. Sibyo? Wamfashe umubeshyi pe, mfata untera icyizere, mfata nk'umuntu wagira ngo ukuntu wamfashe nta nubwo ndumva nta kintu twavugana. Hari icyo ushaka kumbwira cya danger, kivugira hano twese tukiyumva se. Bose ni kitu ushaka kukubwira ki? Ntacyo nzi, ariko n'ubundi se n'ubundi bukimbwire nkagusubiza ibintu utari bubyizere, n'ubundi ntacyo byaba bimeze. Ariko biriya byaranarangiye, nta impamvu yo kubita. Ntabwo byarangiye. Rero kusuzugura musaza wawe. Mugende mugende. Yewe data we. Hey, karibu mwana wa. Wiriwe mama. Wiriwe mute? Nuko nuko. Wiriwe neza. Mr. So. Yewe niriwe neza mwana wa. Munsi rwose nta akantu kigeze kankomaho na gato. Manshimwe. Njye rero reka ngiye kuruhuka. Mwana wa. Se ntabwo twaba tuganiraho gato? Ntacyo mbari ikintu mwashaka kutuganiraho cyaza ushaka. Maze rero mwana wa, ni ukuri kwaguka k'umuryango ni ibi, kuba Samu tumufite ni iby'agaciro. Uriya ni muramu wawe, wabyara akakuririra kimwe nuko nawe yabyara ukamuririra, mbese ugasanga ni ibintu byiza cyane rwose. Kandi mwana gerageze wihangane, kuba waraketsweho ukavugwaho ko ari we waba warashatse kumugirira nabi, wihangane, niko mu rugendo rw'isi bimera. Ni ukuri ibyo ndi kukubwira niki? Ahantu harimo. Niki nawe kurakara bikubereye? Basigima. Gira vuba ukansubiza ariko. Ahandi n'ubundi kanisiga n'ubundi ari nyikeneye. Niki rero nangiye muri pause, ndavuga ngo reka nce hano nanje kure iki, sibyo? Ngize rero umugisha ndahagusanga n'Imana igukoze. Niki ntasanze wibuka ko nshaka. Ashamike misharika. Ndeka kubigira intambara kubera yuko ndabizi ko nagukoshereje, sibyo? Ariko natwe dukora ibyo Imana ikatubabarira. Ngiye ntishigwe bugufi imbere yawe nk'umuntu wakoreye amakosa menshi cyane ntabasha kurondora, sibyo? Ni ukuvuga ngo Niki biha agaciro ikosa rimwe nakoze, basiha ibyiza njye nawe twagirane. Erega ikibazo ni uri kubivuga nkaho wari uzi kuri buhansange ibyo bintu byose ukabimbwira. Oya. Nyine kuki utafatiye ko nzaguhamagara nkagusaba rande tukabonana. Noneho mbona niwe ubimbwiriye rero. Sha nikweretse kurakara. Bizagutwara umwanya. Uzagura amayinite umpamagare umbwire nze twicare tuganire. Telefone yawe iri he ngo uhamagare se abantu? Mpamagare? Niki reka nkubwire. Ndabizi neza ko naragukoshereje, kandi ndabizi pe, hari amabanga yanjye menshi ubitse. Iyo uri umwana mubi uba warabivuze, ukabibwira Samu, ukabibwira na Nyamba akabimenya. Ariko kuba utaratinyutse kuvuga ibyo bintu, ko uri umwana mwiza, uri imfura wowe. Njyewe nyine ntabwo ndi umurozi, ntabwo ndi umugona. Ni uko utabizi nyine, ni uko utanyizeye, ariko nyine uri kukabona aka kanya kuko ntari muri gereza. Kuko nari muri gereza urimo urakabona agaciro kanjye, ntabwo wakabonye icyo gihe cyose nari mfite. Nagusuye. Kunsura ni kimwe, no kuba nari bugumeyo ni ikindi. Ibyo ni ibintu bibiri bitandukanye. Ikindi kandi, ibi bintu byo kunsanga ahantu ugahita umbwira ngo ibibazo ngo bikuremereye, rwose mbabarira unterefone, nimero zanjye urazifite, duhana appointment, tuzahure, twicare tuganire. Njye nimereye neza, ndi muri mood nziza, ndi kwikina na musaza wanjye, twishimye rwose. Reke nkubwire, niba hari ikintu kimwe mu buzima nawe nagukoreye kimwe cyonyine kikakunezeza, giha agaciro. Ntabwo njya gupfukama. Niba ni ikintu kimwe mu buzima, gereza agaciro, unyumve. Aya masaha ntabwo ari abantu bose basaba imbabazi, ariko njyewe naricaye, ndisuzuma, ndininira, nsanga naragukoshereje, nagufashe ukuntu, naragukubise, nta kintu kibi ntagugore. Ariko umutima wanjye nyine ndigaya, nkumva ndi umunyamabi, nkumva ndi umubyeyi gitoya, nkumva nyine ntabwo nabaye mabukwe mwiza, sinabaye inshuti nziza, kuko njye ndi mu byiciro bibiri: ndi inshuti yawe, nkaba na mabukwe wawe. Ariko aya masaha nshobora kugenda imodoka yanjye tugakora, nkakora accident, ndamutse mpfu utambohoye. Gupfa byo nta birimo, byo gupfa byo byibore. Upfuye se ubwo urumva nazanduwa nabwira Pucuri iki? Mbabarira, ibyo gupfa byo bireke, ibindi wenda ushaka izindi mpamvu zawe zitarimo ibyo gupfa. Bibaho, ariko kugeza narongeye nari nariyumvisha impamvu nyine yaba yaratumye njya mukeka. Uriya wabyemera, ari n'ikintu kibaye abantu bahinze bakagukeka. Oya, nibyo. Simubeshye, ibyo bintu byarankomerekeje ku buryo hari ikindi kintu byari bishatse ku byari bigiye kundemamo kitari cyiza. Kitari cyiza. Intambara zabaye ku mutima wawe ni nyinshi, mwana wanjye. Ariko kubera nyine bavuga ni umuntu mwiza, nkongera nkiyibutsa nyine uwo ndi we. Hari ukuntu umuntu agushinja ikintu, ukagera ugashaka no kuba icyo kintu ari kugushinja, kuko ubona n'ubundi uwo mwana mwiza n'umubi, n'ubundi abantu siko bagufata. Ukavuga uti ko byagenda kose rero, reka nimba ubu ngubu ari gushaka kumva we. Ariko nanone wa mumarayika ukuba muri wowe nyine, mbese umuntu aba ameze nk'aho afite imitima ibiri. Umugira inama, umwe ugukurura ukubwira ati reba kugukeka ibintu byose wakoze umuntu nkawe, undi nawe akakubwira ati oya, bibaho nyine, umutimanama. Mwana wanjye, bari bagiye kunshamo kabiri, sinshobora kubona uko mbikubwira. Ariko ndi kubibona ukuntu bari bagiye kugukatamo kabiri, we na Nyambo. Nanjye mwana wa, n'ukuntu wanyitangiye, udufaranga twose ukoreye hari igihe udushyiraho. Ibyo sinigeze mbitekereza, kuko nabikoze nyine n'umutima ukunzwe, kandi ryari isezerano nari naraguhaye. Ninjye wabikwibwiriye umunsi wa mbere urwawe, urabyibuka. Kandi rero nshimira Imana ko narinze ijambo ryanjye. Ibindi byo nyine byari ubuzima buje busa. Satani rega nuko niko akora. Satani iyo asanze abantu bameze neza, aba agomba kuza akabajyamo, akabateranya kugira ngo abatandukanye. Iyo asanze rero umwe muri mwebwe ari umunyantege nkeya, aramufatirana. Shimira Imana rero ko yasanze ndi umunyembaraga, namwe Imana ikabakoreramo kubera amasengesho yanyu. Ubu kano kanya tuba turi kuririmba indi ndirimbo itandukanye n'iyo twari dusanzwe turirimba. So, byari byarambabaje pe. N'ubu ngubu utagira ngo ni ibintu byahise byoroha kumvamo, ni ibintu nyiri kurwana nabyo nyine umunsi ku wundi. Mwana wa, ariko rwana usohora umwanda. Bigende bigende, uwo ni umwanda waba wibitseho rwose. Gusa nakubeshya. Niki, wambabariye ko nkwinginze, basi mfukame hano mu kabari. Upfukame, ntumpfukame, ntupfukame hano, bidatuma abantu banyisekera. Niki, amande yose unca ndayatanga, ariko nongere ngugireho umugisha, nongere nkwisanzureho, nawe unyisanzureho, wongere umbere umubesere, wongere umbere umuvandi nyine, kwa kuntu twaganiraga, kwa kuntu twasekaga, byongere bibeho ibyo bihe. Iyo nikumburiye Pucu. Nawe aragukumbuye kandi aragukunda.